Mwe kazi na nukuli kwa sada Life TV. Yunu wa mwaya mweza umenyeri, wajaza yuza mwikani sana. Mwikuwa na nje, kutakotia uivu. Hira ni, iluguzimu. Kani kuirinda, ilukakusi. Kwa kumeje mkiji kujia chujiza, kani kumeza kushima wa mwese, kumeza kujikulikira, mwutu gira mwuti, jishubiri kujufasha, mwutu gira mwuti, kumereza ho, kose imana ikomeze kuwa umugisha. Kani kumeza no gusuhuza, abantu wa mwicha jose, kisi mudukurikiye umwihariko bari mu Rwanda mu bice bitwegereye mu Burundi muri Uganda abari muri Tanzania abari muri Kenya abantu muri Malawi Mozambique Zambia none komeze kuba mu gisha ndetse n'abari muri Cameroon turanashima cyane abari mu Bubiligi bari mu France muri Canada muri America ni Suede mwese imana ikomeze kuba umugisha. Igiye gusubikura ikigisho twerukizaho batwabonye ikigisho cyerekanye n'umugore wiriba ry'amazi cyangwa se femme fontaine femme source. Uyu munsi hari byinshi twamuvuzeho ariko uyu munsi nivuzega yuko noneho tureba muri makeya. Ese kugira ngo umudamu cyangwa se umugore abe fontaine abe source iriba ry'amazi rye rigoromoroke bigenda bite? Kurikira dutangire dusozanye ntago ugenda maramasa. Reka dutangire buriya kugira ngo umudamu abashe kuba yaba fontaine nkuko twe twabibonye ngo abagore bose mu bushakashatsi bwakozwe abagore bose bashobora kuba femme fontaine bashobora kuba femme source kubera yuko bose bafite grande boskene ariho havamo iriya ariya ivubura iriya likide itafite ibara idafite impumuro igasoka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo niba buri mudamu wose afite iriya grande boskene bivuze neza yuko bishoboka yuko ashobora kugira ejaculation nk'uko n'abagabo bameze ndetse akabasha kujya gute kuba femme source iriba rye rikagomoroka mu buryo bworoshye. Wambaye utise kugira ngo iriba ry'umudamu rigomoroke bisaba iki? Bisaba ibintu bibiri by'ingenzi cyangwa se birasaba abantu babiri umugabo n'umugore bombi birabareba. Buriya muri kino gikorwa cy'icyo gutera kabari cyangwa se mu mabanga y'urugo ni igikorwa gisaba abantu babiri kuba bombi bakirimo. Hari igihe umwe aba akirimo undi atakirimo ariko ahangaha noneho kugira ngo iribe ry'uyu mudamu rigomoroke ni uko bombi baba babirimo. Ubushakashatsi bwagiye bukorwa tugiye kureba ubushakashatsi noneho bwakozwe n'umupsikologe kandi umusosiologe psikososiologe witwa Jacques Salomé. Hari ibintu byinshi yagiye avugaho nibyo tugiye kureba muri makeya. Mu bintu bijyanye n'amabanga y'urugo umugabo cyangwa se umugore aba afite imyanya yumva kurusha indi yose icyo twita zone erogene. Umugabo ku myanya ye y'ibanga ubushobozi bwo kumva cyangwa se amaselure sensorielle uburyo cye abasha kumva kuba excite afitemo utwo tungirage ngo cyangwa se utwo duserire hagati y'ibihumbi bine n'ibihumbi umunani. Urumva ko abagabo bagenda batandukanye mu buryo ki basubiza mu gikorwa cyo gutera akabariro uburyo ki bumva bakishimiye uburyo ki mbese baba bakirimo naho mudamu we abafite utu cellules sensorielles cyangwa se utungiragingo turi hagati y'ibihumbi umunani n'icumi. Bivuze rero ngo umudamu abasha kuba excite mu buryo bworoshye cyane kurenza umugabo. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye munkurikiye iki kintu mujye agaciro abagabo uko bakoze n'abadamu ni ibintu bitandukanye. Bivuze rero ngo kugira ngo muri kino gikorwa cyo cy'amabanga y'urugo kigende neza ni uko umugabo atekereza yuko agiye gutanga ibyishimo ku mudamu n'umudamu agatekereza ko agiye gutanga ibyishimo ku mugabo. Kenshi ikintu cya mbere mugomba gutekerezaho reka noneho twitangirire ku mugabo kuko niho ruzingiye. Hari abagabo benshi cyangwa se bamwe na bamwe
batarabasha kugera kuri kino kintu cy'ubushobozi bwo kuba babasha kuba sourcier cyangwa se ari babantu bashobora gutuma riri ari bari gomuruka. Hari umugabo utabishobora, utarabishobora, utaragira iyo experience. Ariko don't worry, ni ibintu bifata igihe. Ubwo rero nduvuga ngo wowe mugabo utaragira kuri experience ni we ngira ngo ube hafi. Kandi nawe noneho wabashije kugira amahirwe cyangwa se umugisha wo kugira iyo ino experience ukabasha gutuma umugore wawe agomoroka, nawe n'ibyawe kugira ngo ufashe abandi babasha kuba bataragira kuri iyo experience. Buri ibintu bya sexualité ni byiza kubivugaho, kuko ibintu byinshi abantu benshi bibananira kubera yuko baba batabyumvisha, baba batabyize, batabizi. Ubu rero ikintu cya mbere umugabo agomba gushyira mu mutwe wiwe kugira ngo agomorore ijiba ry'umudamu wiwe, ikintu cya mbere ni ukwirinda ubwoba. Hari abagabo bamwe na bamwe nk'uko ubushakashatsi bugenda bubigaragaza b'abanyabwoba, abasha kuba yitekereza ngo none se ngo ubu uyu mudamu se arambona gute, ese hari abandi baba barahuye nabo, ese niba hari nabo bahuye nawe baba bameze gute, baba bameze nkanjye, akatangira kwipfobya yisabota wenyine yikuramo icyizere, bigatuma mu gihe cyo kujya kugera muri kiriya gikorwa nyirizina byanga kubera yuko afite ikibazo cy'ubwoba. Ikintu kizakubwira yuko umugabo afite ubwoba nk'aho mudamu nkurikiye, abagabo b'abanyabwoba ubushakashatsi ukuntu bibagaragaza, ni wa mugabo iyo watangiye biriya by'ibanze cyangwa se ama preliminaire akagera kuri election directly cyangwa se ako kanya we ahita ashaka gukora iki penetration kugira ngo we ahite yivira mu kibuga hakiri kare. Nyamara uwo mugabo ni umugabo wikunda, kuko buriya aba yitekerezaho wenyine kugira ngo agere ku byishimo, noneho asige mu mpamba y'amahina umudamu. Aho rero ni ikosa rikomeye cyane umugabo aba akoze. Ni ngombwa yuko mbere yo kwitekerezaho tekereza uwo muntu muri kumwe, kuko akenshi nutangira gukora icyo kintu wihuta nta hantu uri bugera n'umudamu wawe. Uriya kugira ngo umudamu azabe fontaine biraturuka ku mugabo, kugira ngo experience nawe mugereho nuko umugabo aba yabigizemo uruhare. Icyo kintu cya mbere umugabo ugomba kwikuramo ni ubwoba. Ikintu cya kabiri, pressure. Iyo ushyize pressure kuri bino bintu bijyanye no gutera akabariro akenshi birangira nabi. Ikintu cya mbere rero mbere yo kugira iyo pressure, banze wiga umudamu wawe ameze ati kuva ku ntangiriro, by'umwihariko ko abatarashaka cyangwa se abagishatse vuba, ni ngombwa ko wiga ku mudamu wawe ukamenya ngo ameze gute. Hari abadamu bitewe na experience babayemo, kuko ubushakashatsi bugenda bubigaragaza ku bantu bize psychology cyangwa se buno bumenyi bw'uko umuntu akoze n'uko akura ibintu nk'ibyo ngibyo. Abadamu cyangwa se abana bato, abadamu bari abana batoya bakunda gukorerwa violence, bakubitwa cyane cyane. Abo ni bo babandi mu gihe cyo gutera akabariro baba bakeneye gukora ibintu bya papu wirukanka. Ariko babandi babonye affection mu rugo, babandi bari bafite mbese uburyo kibabanyemo neza n'ababyeyi babo, yaba ari umubyeyi umwe, kuko ntabwo abantu bose bafite ababyeyi bombi, baba ari umubyeyi umwe cyangwa se undi cyangwa se bombi, babitaho, babakunda, bafite affection. Uwo nguwo ni wa wundi uri emotional, agira sentiment ziri hejuru kandi akaba ari emotional cyane ukuntu we abashaka ibintu bigenda gahoro gahoro. Mbese abashaka utestinga, testing, kumviriza buri kantu kose, abashaka yuko abasha kuguta akumva uburyohe bw'akantu kose. Ubwo rero uwo mudamu niko ubasha kumufasha. Ubwo rero wowe uko umeze nawe, abagabo nabo babayeho ubuzima bakubitwa bamerezwe n'abukuntu, nabo ni babandi muri psikoloji yabo bakunda gukora ibintu byose mbese bahutaho bihuta. Ubwo rero nshuti zanjye, mbere y'ikintu cyose banza umenye umudamu wawe, none ubanze unamenye n'imyanya y'ibanga ye ikora gute. Mudamu akunda ko wihuta cyangwa se kugenda gahoro, icyo ni cyo kintu cya mbere ugomba gutekereza. Ikindi kintu ugomba gukurikizaho na none ni ukumenya mu myanya y'ibanga y'umudamu iri plus sensible. Dufite ibice bibiri, igice cya mbere gitanga ibyishimo ku mudamu kurusha ibindi bice byose, igice twita clitoris. Clitoris iba ifite santimetre, ibice byose bigize clitoris ntabwo ari agace gatoya kamwe kagaragara inyuma, ni santimetre 8.
ibice byose rero mu gihe umudamu anezera mu gihe yabaye excité mbese iyo clitoris yabashe gukorwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi agira erection nkuko n'umugabo nawe agira erection ubwo bishatse kuvuga ngo iyo partie yose ya clitoris ku mudamu kuko iba iri sensible yose hamwe ntabwo ari kare agace abantu bamwe bajya bita ko ari salo ntabwo ariko konyine ahubwo ni igice cyose cya clitoris hari partie inyuma na partie y'imbere mu myanya y'ibanga mu bice by'imbere ubwo bivuze rero ngo iyo partie ariyo yose ibasha kugira sensation ni ngombwa yuko umenya yuko umudamu icyo kintu cya mbere gituma agira excitation iyo habayeho partie ziwe ziba sensible cyane cyane mu myanya y'ibanga niyo partie none hakazaho n'ikindi gice nanone ugomba kumenya twari twabonye ngo iriya grande d'ostene ariyo ishobora gutuma habaho iriya ejaculation feminine iba iri kuri hagati ya santimetre eshatu nenye winjira muri vaje muri parti yo hejuru iyo ngiyo rero nayo iyo ukoze ku mpande zayo uhita ubibona ko umudamu agira ikintu cyo kwikanga ukabona agize excitation irenze ubasha kubicunga ukayibona iyo wayikozeho ushobora kuyikoreshaho intoki zaba ari intoki eshatu cyangwa se n'umwanya w'ibanga wawe iyo wayikozeho uhita ubibona ko hari reaction ahita agira ubasha kuba umureba nonge mbivuga harimo abantu benshi bakunda gutera kabarero hatabona ntabwo ari ibintu byiza murya ni ngombwa ko haba hari lure hari amatara yaka cyangwa se hari lure obscure hasa nk'ahajya kubona ubwo rero iyo abashije kuba excité uhita ubibona yaba ari excitation kuri clitoris yaba ari excitation kuri izo grande d'ostene ku mpande zayo aho rero iyo babashe kuhamenya aho hantu kuri iyo mpande aho mahuriro y'imyanya y'umwanya imyanya y'ibanga iri plus excitable ku mudamu ndetse iyo parti iba excitable ku buryo ahita hagomoroka ariya amazi twavuzeho bahita kuri point G ubwo rero bishatse kuvuga ngo aho hantu ni ngombwa ngo uhamenye ntabwo ari ibyo wakora umunsi umwe ngo ubibone ariko ofiri y'amezure buke bukeya uko mushaka kugendana muri icyo gikorwa ubasha kugenda uhamenya kandi iyo wahamenye byanze bikunze bigenda neza kandi umudamu urabibona noneho rero bigabasha kumufasha ibyishimo bye bizamuka noneho bigatuma byari barye rigomoroka y'amazi ukayabona hariya kongera tubisubiramo neza ko iyo umuntu ari mbese afite ubuzima bwiza ku iriba rigomoroka hagati ya mililitiro kuva ku ijana na mirongo itanu kugera kuri magana atatu ariko abadamu bose ntabwo ari uko bameze harimo n'abajya munsi wari inshuti yanjye w'umugabo umurikiye ubasha kwishimira umudamu ufite kuko uko ubuzima bwe uko buhagaze ibyo yaba yariye ibyo yaba yanyweye nabyo bigira uruhare kugira ngo umudamu agomoroke cyane cyangwa se ye kugumuruka noneho bikiyongeraho na psikoloji yiwe uko atekereza mu mutwe ibyo ni byo bintu umugabo agomba kwitaho ikindi kintu gikurikiyeho cya kane hirya yo kumenya imyanya y'ibanga y'umudamu iri plus excitable mbese iyo imwe imutera ibyishimo ugomba noneho kwiga kuvuga uvuga ngo igikorwa cyo gutera akabariro cyangwa amabanga y'urugo abera harya muri kiriya cyumba cy'ibanga ahubwo kuva kare mu byo wabitekereje umugabo uvuga nabi umugabo ureba nabi umugabo mbese ukora ibikorwa bibi bimanura amarangamutima y'umugore bikamanura amasantima yiwe ntabwo ashobora mu gihe cyo gutera akabariro ashobora kugomororera ibanga byemere kuko umudamu hari ukuntu arimo kumutekerezaho bigatuma yifuza ibyo ni byo bintu by'ingenzi bine umugabo agomba guha agaciro ugomba kubiha agaciro buri munsi ni experience y'ubuzima nk'uko twabibonye ubu mu cyigisho gishize abadamu bose ntabwo bari bamwe bari excitable mu rugero rutandukanye bitewe n'ubuzima bwabo ubwo rero inshuti zanjye ni ngombwa yuko wiga ukamenya umugore wawe ukuntu ameze ikintu kizanakubwira yuko umugore wawe kumwekisita byoroshye reba ku bubobere yagize mbere na mbere muri preliminaire ububobere ubushakashatsi bugaragaza muri psikoloji yuko mu gihe cyo gutera akabariro nk'abana baba batangiye imburagihe bari muri adolescence batoya
bo ububere bwabo buza hagati y'amasegonda 10 na 30. Ariko umudamu cyangwa se umuntu uko ugenda kuri imyaka, ibi minota irazambuka ku buryo biva ku munota umwe ndetse bikagera no ku minota 3. Hagati y'iminota umwe, ibiri, itatu. Abadamu uko bagenda bakura response cyangwa se igisubizo muri iyo excitation kiratinda. Hari igihe rero ushobora kubona nyine ubabere butarimo kuza ukagira ngo ni umugore w'umbese ni wa wundi twise ngo ni mukagatari. Ntabwo ari byo, ahubwo uko umudamu arushaho kuzamuka mu myaka niko kugusubiza muri bino bintu byo gutera akabariro bigenda, iminota yo gusubiza igenda itinda. Birasaba rero ngo wihangane. Noneho rero ubwo ngubwo nimba wamenye ko icyo kintu ari ngombwa ko ukimenya, reka twirebere noneho no ku badamu. Nago umugabo niwe uzaza kugutera ibyishimo, nawe ariko ufite iya mbere mu kugutera ibyishimo kugira ngo nacyo gikorwa kikugenderekere neza, nawe ufitemo uruhare. Ikintu cya mbere nk'awe mudamu ugomba gukora ni ukugira gute, ni ugutekereza ku mutware wawe cyangwa se ku mugabo wawe. Iyo mufitemo ibyiyumviro byiza, byanze bikunze iki gikorwa kibasha kugenda neza. Urukundo mukundamo narwo ruragena uburyo ki uri bugomorokemo. Ikindi kindi gikurikiyeho neza ni ngombwa yuko nawe umenya imyanya y'ibanga yawe ukuntu ikoze, ukabasha kumufasha. Kuko kugira ngo amenye izo parties zose nuko nawe muri communication mu kuvuga ubasha kumubwira. Kuko kandi nanone ikintu kintu mugomba kwitongera, kuriya ino myanya y'ibanga y'abadamu ibiri soft iba yoroshye iyo uyikoresheje imbaraga nyinshi aho kugira ngo agire ibyishimo, ahubwo agira gute bihita biba nabi. Ushatse kuvuga rero yuko umudamu ikintu cya mbere ni ngombwa yuko nimva hari uburyo ki harimo pressure ijemo, noneho ya myanya nyemaga kugira ngo iwumve plaisir iraje cyangwa se igice murabibonye umubwire uti oya rekera aho ngaho uvuge. Abadamu benshi ntabwo bavuga, ahubwo bahita biramata agahita yumva ko ibyo bintu mbese atabona nta n'agaciro abihaye. Bivuze rero inshuti zanjye ni ngombwa yuko umenya icyo kintu yuko ari ikintu kibaho, ureke kwiramata ubundi kandi nawe umufashe umuvugisha umuvugisha. Ikindi kandi nanone mu bushakashatsi bugaragara neza ko hafi y'abadamu bose bari muri kino gikorwa bakishimiye, respiration yabo irihuta. Uko kuntu ugira respiration guhumeka cyane wihuta bibasha kumwafekita mu matwi yiwe, bigatuma nawe noneho yumva yuko ari mu gukora ibintu neza, noneho bigatuma noneho bimuha imbaraga zo kugira ngo akomeze. Ariko iyo akurebye mu maso akabona ntuhari ntubyishimiye, nawe bihita bimwafekita bigatuma noneho no kugira ngo ajye gukora kuri ya myanya wowe ituma wabasha kugomoroka bigahita bivaho. Umva rero ko ni magirirane. Ni ngombwa rero ko yuko mwembi ubasha gufashanya ariko by'umwihariko kugira ngo umudamu agomoroke. Niki ni umugabo ubigira mu ruhare. Ikindi gikurikiho cya nyuma ku mudamu ugutekereza mu mugongo bwiwe, noneho kuko iyo kiriya gikorwa kigiye kuza ukumva umeze nk'umuntu ushaka kwihagarika nagufata, ahubwo ugira gute urabirekura. Ubwo ngubwo niyo mpamvu rero inshuti zanjye ugomba gufashanya icyo gikorwa. Niyo mpamvu rero inshuti zanjye yaba abagabo bagishaka cyangwa abadamu bagishakwa, ibi bintu ni ibintu bisaba igihe, ntabwo uko uhise ushaka bihita bigenda. Kereka ugize ingorane ugahura n'umugabo ubuze abagore benshi cyane ntabwo agufasha, aho ugahita abona kuri mukagatare. Cyangwa se nta umugabo ugize ingorane ugahura n'umugore wahuye n'abagabo benshi ahita abona yuko nta kigenda cya uri fake, bigatuma gusuzugura. Noneho aho gasuzugura musuzugurana bigatuma ibintu byose bigenda nabi. Gore inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza, kandi ni ngombwa yuko muha agaciro kino kintu. Umuhanga umwe yaravuze ngo sexualité c'est le meilleur de l'amour, ni ubuki bw'urukundo mu Gifaransa, mu Kinyarwanda mbigenekereje. Bafata neza iby'amabanga y'urugo cyangwa gutera akabariro ubifashe nk'aho ari ubuki bw'urukundo, bituma urukundo burubaho bigenda neza. Hari abantu benshi uzasanga mu rugo bashobora kumara ukwezi kumwe, abiri, atatu iki gikorwa kitabaye. Buriya ntimuzavuga yuko mbese muri abantu mukundana, ujye muvuga yuko muri abantu mucumbitse hamwe. Kuko iki kintu cyo cyonyine kigaragaza ko umugabo n'umugore bakundana. Abadakundana ntabwo kiba harimwe mu mezi atatu cyangwa ane, ubundi umwe akaba yabasha kwikinisha n'undi akikinisha cyangwa undi akajya kwiyengeka ku ruhande.
mure byanze bikunze mudafashanyije umugore arajya gushaka abamugomorora nawe mugabo ugire gute mugore natagufasha urajya gushaka yandi marirwa ugomorora ugore n'inshuti zanjye mwirinde kuko byanze bikunze ibi ni ibintu abantu bafatanyije babigeraho neza ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira cyafasha umudamu kugomoroka nyari cya muri komeze ubwo mu minsi iri imbere noneho tuzavuga noneho ku buryo umuntu yarya mu buzima noneho by'ubuzima wajya kujya mu bifashe mu kugomoroka niba uri bya kwica no kora like kandi wibuke gukora kukazogera wakoze subscribe kugira ngo video zigeze kugeraho byihuse uka gukora share bigere ku bantu benshi kugira ngo babashe kumenya ibyigisho byiza by'ubuzima bya byiciro kubana namwe nakumwe nangi dohote uwimuwe naho utaha muri video ikurikira bye bye.